Reka nongere mbifurize amahoro n'imigisha, reka nongere mbifurize kumerwa neza nshuti bavandimwe muryango mugari bakunzi bakadasohoka bakaremba official, by'umwihariko ni Karemba Aimable. Tugarukanye icyitwa update, tugarukanye icyitwa amakuru adasanzwe utasanga ahandi uretse hano ku murongo wacu mugari urajwe inshinga no kubagezaho amakuru agezweho kandi yizewe. Urugamba rwongeye gukomanitse kandi urugamba rwongeye kuba ihurizo ku butaka bwa Kongo hagati y'umutwe wa M23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC. M23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC bikomeje gusakiranya ku rwego rudasanzwe. Imirwano ikomeje kugaragara mu misozi ya Sud Kivu. Uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rukomeje kugaba ibitero rufatanyije n'igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi n'abacancuro. Amakuru adasanzwe nkuzaniye aka kanya, urugamba rwongeye gukomera hafi ikiyaga cya Tanganyika nk'uko amakuru ari kungeraho aka kanya ari kugenda ambwira. Ni mu gihe kandi inshuti n'amagara ndetse kandi benshi cyane bari ku mirongo njyarugamba, by'umwihariko batubwiye yuko ibintu byakomenetse kandi byahinduye isura mu misozi yariya hafi neza n'ikiyaga cya Tanganyika. Urugamba ngo rwongeye kuba ihurizo ndetse kandi urugamba rwongeye guhindura isura ku musozi witwa Marindi hagati y'umutwe wa M23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka muri biriya bice ambwira ndetse kandi yemeza yuko uruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 basakiranye ahitwa Marindi, aho igitero kidasanzwe cyagabye n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC. Ni nyuma yuko mu M23 yari imaze iminsi isatira ibice byinshi bitandukanye byariya muri Fizi ndetse kandi igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bakabareka bagakomeza bazamuka imihanda iva Kiguru, Nengo, Rulimba, bazamuka ahitwa Rubondia bayerekeza ahitwa Karemberembe, mu gihe kandi ngo M23 yari imaze gufunga icyitwa abasirikare iberekeje ahitwa za Marindi. Igisirikare cya FARDC cyari gifite imisada y'abasirikare bari mu misozi yegereye ahitwa za Mukangi, abandi bari mu byerekezo byegereye ahitwa za Kaniyakere. Hanyuma igisirikare cya FARDC ku misada y'abasirikare bavuye ahitwa Ibaraka bahita babana bafunga uruhande rw'umutwe wa M23 barukubita ababaza nk'uko amakuru ari guturuka mu bice bitandukanye akomeje kugenda tubwira. Ibi byatewe n'uko ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ngo batewe umujinya bikomeye n'igitero kidasanzwe M23 yagabye ahitwa Nkobo ndetse na Alimba mu marembo ya Shabunda, nk'uko amakuru ari guturuka muri biriya bice akomeje kugenda atugeraho. Bikavuga yuko rero iki gitero M23 yagabye cyateye umujinya ndetse kandi n'uburakari uruhande rw'igisirikare cya FARDC, bigatuma rero igisirikare cya FARDC nacyo ngo kigaba ibitero hariya muri za Marindi ndetse n'ahitwa za Mukurundiwa mu misozi ahitwa Fizi, nk'uko amakuru akomeje kugenda aturuka muri bice akomeje kugenda atugera ndetse kandi bikagaragara yuko urugamba rukomeje kugenda ruba ihurizo ndetse kandi urugamba rukomeje kugenda ruzambazamba uko umunsi ugenda uzaza undi. Niko ibintu bikomeje kugenda bikomenetse kandi ni nako ibintu bikomeje kugenda bihindura isura. Nshuti bavandimwe muryango mugari bakunze bakadasohoka, urugamba rwakomenetse kandi urugamba rwahinduye isura. Amakuru kandi mfite nuko uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB bafatanyije n'icyitwa abacacuro n'abasirikare b'abakomando b'abanakonda ndetse kandi n'aba Eagles bakomeje gutegura ngo ibintu bitoroshye cyane byo kureba buryo ki bashobora kuba bakwinjira mu mujyi wa Uvira, nk'uko amakuru ari guturuka mu bice byinshi bitandukanye akomeje kugenda atugenda ndetse kandi ni urugamba rutoshye. Ni urugamba ubona yuko uruhande rw'igisirikare cya FARDC bakomeje kwambarana ndetse kandi badashaka guhagarara ndetse na gatoya, ariko hari ayandi makuru akomeje kugenda angeraho dukesha imboni yacu ihereye mu bice byinshi bitandukanye bya Uvira yuko ngo uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 ngo bakomeje kugenda binjira mu duce tumwe na tumwe twariya muri Uvira mu masaha ya ninjoro, bakagira gutya ngo bakica bamwe mu bakekwa yuko ari abawazarendo cyangwa se ngara aba FDLR na mu basirikare bakekwa yuko ari abarundi. Ibi rero bigakomeza kugenda ngo bitera uburakari bukomeye cyane uruhande rw'igisirikare cya FARDC FDNB. Bikaba ariyo mpamvu ngo uruhande rw'igisirikare cya FARDC FDNB bateguye operation simusiga, bateguye operation zidasanzwe zo gushakisha buryo kibinjira muri Uvira ndani ya ndani, nk'uko amakuru ari guturuka muri bice akomeje kugenda atugera ndetse kandi bikanavuga yuko urugamba rwongeye gusubira irudubi ndetse kandi bikavuga yuko imirwano hano muri Kivu y'Amajyepfo ndetse kandi no muri Kivu y'Amajyaruguru imirwano ikomeje kugenda ihindura isura, kuko nk'ubu
hari amakuru mfite yuko ari igice nanone cyagabyemo igitero ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ahitwa Imarimo, bivuga yuko iruhande rw'igisirikare cya FARDC muri Warikare igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyagabye igitero kidasanzwe mu misozi ahitwa Imarimo, by'umwihariko hari hafi neza n'imihanda RP 1300 uva ahitwa za Burayi umanuka za Marimo, ngo niho uruhande rw'igisirikare cya FARDC cyaturutse kigaba igitero ku ruhande rw'umutwe neza sarambwe, nk'uko amakuru ari guturuka muri bice akomere kugenda atugeraho. Ibi byakozwe n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC nyuma y'uko uruhande rw'igisirikare cy'umutwe w'intare zasarambwe cyari kimaze igihe kibona uruhande rw'umutwe w'intare zasarambwe ngo rwohereza abasirikare bari kuva mu misozi yariye muri teritwari ya Masisi berekezwa mu byerekezo byariya Imweso, nk'uko amakuru ari guturuka muri bice akomeje kugenda atugendetse, kandi bikagaragara ko urugamba rwakomeretse kandi rwabaye ihurizo. Birasa n'ibiri kuvuga kandi ngo byabereye ahitwa Ikatero muri Rubero, abivuga Ikatero muri Rubero naho ngo ibintu byakomeretse kandi byahinduye isura ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa, nk'uko amakuru akomeje kugenda aturuka ku mirongo y'embere ku rugamba. Ibintu bikomeje kuzamuritse kandi bikomeje no kugenda bihinduye isura, ndetse kandi uko bizambazamba niko urugamba rukomeje kuba amagasa, ndetse kandi niko urugamba rukomeje kugenda ruba ihurizo uko umunsi ugenda uzaza undi. Benshi baribaza bati rero ibi bintu biraza kurangira gute, ko bikomeje kugenda bikomeretse kandi ko bikomeje kugenda bizambazamba uko umunsi ugenda uzaza, ndetse kandi benshi baravuga bati rero ibi bintu ntabwo biri buze kurondetse, kandi uko bikomeza kugenda bikomerera niko urugamba rukomeje kugenda ruba icyitwa amagasa, ndetse kandi ni nako urugamba rukomeje kugenda bikomera cyane. Nshuti bavandimwe muryango mugari bakunze bakadasohoka bakaremba official, murekane n'ibinyamakuru bisesengura bitongomora bigamije kugoreka amakuru cyangwa se kubagama ku ruhande rumwe ku rundi. Ndabwiza ukuri byaba ari ku ruhande rw'umutwe w'intare zasarambwe bose bakomeje kwambarira urugamba, byaba ari ku ruhande rwa 23 bari kuvuga bati twebwe ntago dushaka gutuza, ndetse kandi nubwo dushaka guhagarara na gato ku migombe ku rugamba ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC, ndetse kandi FDNB n'abafatanyabikorwa babo nabo baravuga bati ntabwo twemera yuko igisabo twakojejwe n'uruhande rw'umutwe w'intare zasarambwe cyangwa 23 cyongera nanone kugaruka mu misozi itandukanye ya hano muri Fizi, Baraka n'andi hatandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru. Warikare akaba nayo mpamvu uruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo niyo mpamvu ubona yuko bakajije ibitero biri kugabwa mu bice byinshi bitandukanye. Ubona yuko kandi ibintu byanduye isura uko umunsi ugenda uzaza undi, ni ku rugamba rukomeje kugenda ruhinda isura, ndetse kandi ni nako urugamba rukomeje kugenda rukomera cyane, ndetse kandi benshi bavuga bati ibi bintu ntabwo biri buze koroha, ndetse kandi uko umunsi ugenda uzaza undi niko urugamba rukomeje kuba amagasa, ndetse kandi ni nako urugamba rukomeje kugenda rukomera cyane. Waba wabimenye se ko hari abakomando barenga 3953 b'igisirikare cy'u Burundi bafatanyije na Hibu Special Force, ndetse kandi n'abacacu ba Black Water bari gutorezwa hariya mu mujyi w'Ibujumbura, bari gutegurwa kwataka uruhande rw'umutwe wa 23 muri Uvira. Biravuga yuko abo bakomando abenshi muri bo bari guterura ibyuma n'ibyuma, aba bose ngo bari kwitegura kugaba ibitero bidasanzwe ku ruhande rw'icyama cy'intare zasarambwe mu mujyi wa Uvira, nk'uko amakuru ari kugenda atangazwa, ndetse kandi byinshi biri guturuka ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Biravuga yuko igisirikare cy'u Burundi FDNB kiri gukaza imyitozo ikomeye cyane mu buryo budasanzwe kandi budasubirwaho kugira ngo barebe buryo ki ngo bongere bagabe ibitero ku ruhande rw'umutwe wa 23, ariko akavuga yuko ku ruhande rw'umutwe wa 23 cyangwa se Alliance Fleuve Congo, nyuma y'amagambo akomeye yatangajwe n'umuvugizi mukuru w'igisirikare cya Congo FARDC Servier Ikenge, avuga yuko ngo icyitwa ubwoko bw'abatutsi ngo ngari ikintu kibi ngo kandi atari ikintu cyo kwisukirwa. Ibi byatumye kandi igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo abanyapolitike bacyo benshi muri bo bagwa mu kantu nyuma y'ibibazo n'ubundi bimaze iminsi bigaragara ku butaka bwa Kongo, aho ingingo nyinshi AFC 23 bagiye bagaragaza bavuze yuko ngo byinshi byimbitse kandi byeruye bigaragaza yuko bashaka kurwana cyangwa se guhatana ngo na macakubiri, ndetse kandi n'ibibazo byakomeje kugenda biterwa na guverinoma ya Kinshasa. Birumvikana yuko rero uwitwa Servier Ikenge we asa naho
yakoze ikosa rikomeye cyane. Birumvikane ko ku ruhande rwa AFC M23 nyuma y'imirwano ikomeye n'ubundi bakomeje kugenda bahanganamo n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC, ingingo nyinshi zirengera uruhande rwa AFC M23 zamaze kugaragara. Bya bindi noneho FARDC ndetse kandi na leta Kinshasa bakomeze kugenda bavuga cyane bagaruka ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda bavuga ko aricyo cyabateye. Ndababwiza ukuri ko ibi bigoranye cyane kandi bigoranye cyane yuko amahanga menshi yabyumva cyangwa se yabishyigikira ku kigero kingana n'100%. Birasa naho ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi no ku ruhande rwa guverinoma yewe na Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo babaye nk'abantu bikoze isoni ku rwego rudasanzwe ku ruhando mpuzamahanga, bitewe n'uko amahanga menshi yarahanze amaso uruhande rwa guverinoma y'igihugu cya Kongo. Ariko Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo we ntago abyumvisha ngo amagambo yavuzwe ngo na guverinoma y'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo we yagarutseho avuga ko ngo uyu mugabo ngo yaba yashutswe n'igihugu cy'u Rwanda ngo akaba yahawe akayabo k'amafaranga menshi kugira ngo avuge ino disikuru iteye ubwoba yumvikanye ku isi hose, avugiye kuri televiziyo y'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibintu byabaje ndetse kandi bigatangaza abantu benshi cyane, kuko uretse igihugu cy'Ububiligi cyabigarutseho, uretse Maxime Prévost wabigarutseho agira byinshi abitangazaho, ariko biravuga yuko uretse n'igihugu cy'u Rwanda cyabivuzeho uwitwa Minisitiri Olivier Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, bigarutseho si gusa ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo bagize icyo bavuga ku ruhande rw'ibibazo byakozwe byagaragaye cyangwa se iyi disikuru yavuzwe n'uwitwa Sylvain Ikenge, umuvugizi mukuru w'igisirikare cya FARDC, ku magambo akomeye cyane yavuze nyuma y'ibibazo bimaze iminsi bigaragara ku ruhande rw'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibibazo bikomeje kugenda byiganzamo n'ubundi ibiri guterwa n'aka kaga gakomeje guterwa cyane n'ibibazo kenshi bishingiye ku moko cyane. AFC M23 cyangwa se MLDP twirwaneho bagaragaza bavuga yuko arizo mpamvu zigaragara kandi zituma bahangana umunsi ku munsi, ndetse kandi bagaragaza yuko batazigera bahagarara na gato ku mirongo mbere ku rugamba. Nshuti bavandimwe muryango mugari bakunzi bakadasohoka, nshuti bavandimwe muryango mugari bakunzi bakadasohoka, imirwano yaciye ibintu ahitwa Fizi. Nk'ubu turi kuvugana uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo biravuga yuko bagabye igitero hariya za Marindi ndetse kandi no mu misozi yegereye ahitwa za Biera ndetse kandi no mu byerekezo bigana ahitwa za Kabanja hafi neza kiyaga cya Tanganyika, nyuma y'uko n'ubundi uruhande rw'umutwe wa 25 iriya misozi ya za Kakasi, Kabanja, Ngandu, Kibanga, Burubomu n'ahitwa za Karore 23 yari imaze iminsi iyahindura inzira icishamo amato y'intambara n'ubundi yari isanzwe izana hano mu kiyaga cya Tanganyika. Bikavuga ko FARDC yagabye igitero iturutse ahitwa Kitenge ndetse n'ahitwa za Makabora n'ahitwa Kigongo, nyuma y'uko 23 n'ubundi ibi bice byose ibyambuwe n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC, nk'uko amakuru ari guturuka ku mirongo njyarugamba akomeje kugenda atugeraho uko umunsi ugenda uzaza, ndetse kandi bikagaragara yuko urugamba rukomeje kugenda ruba ihurizo, ndetse kandi urugamba rukomeje kugenda rukomera cyane uko umunsi ugenda uzaza undi. Nshuti bavandimwe bakunzi bakadasohoka muryango mugari, ndabwiza ukuri ko ibintu byahinduye isura. Icyitwa muvuma militaire ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC zikomeje kugenda zikorwa hagati mu kiyaga cya Tanganyika ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi n'igisirikare cy'u Burundi FDLB. Icyitwa muvuma militaire, amato ya gisirikare ahetse intwaro ari gukatakata hafi neza n'imisozi yegereza Minago, ayandi agakatakata hafi ya za Katete, za Mugara, Kanenge, Mugerama no mu bice byegereye ahitwa za Buheka hafi neza ku kiyaga cya Tanganyika. Bikavuga yuko aya mato agaragaramo icyitwa abacancuro b'igisirikare cyitwa Black Water gikomoka muri Amerika y'Amajyepfo, nk'uko amakuru ari guturuka muri ibi bice akomeje kugenda atugeraho uko umunsi ugenda uzaza, ndetse kandi bikagaragara yuko ibintu byahinduye, ndetse kandi ibintu bikomeje kuzamuka kandi no guhindura isura ukurikije uburyo cy'isituwasiyo ihagaze. Urugamba rwabaye icyitwa Magasa, urugamba rwakomekeretse kandi urugamba rwabaye ihurizo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo. Ndababwiza ukuri ko bose bakomeje gutegura uburyo bwose bushoboka bwo kugaba ibitero simusiganetse kandi n'ibitero karundura ku ruhande rw'umutwe neza sarambwe. Niyo mpamvu aza Marindi ndetse kandi n'imisozi yegereye ahitwa za Kakasi, n'imisozi yegereye ahitwa hafi na za Kabanja
Uvira uruhande rw'icyama cyama 23 bivuga yuko bagabweho igitero kidasanzwe n'uruhande rw'igisirikare cy'umutwe w'intare zasarambwe nk'uko amakuru ari guturuka muri abice akomeje kugenda atugeraho uko umunsi ugenda uzaza ndetse kandi bikagaragara yuko urugamba rukomeje kugenda ruba ihurizo. Ubu rero ngo abasirikare bakomeje kugaragara ku mirongo y'ambere ku rugamba cyane cyane ku ruhande rwa FDNB ngo n'abasirikare b'intoranywa cyane b'abakomando bamaze gutegurwa n'uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi na FARDC. Bikavuga yuko ibi byose byakozwe nyuma y'urugamba rwabereye mu misozi yo muri Uvira hafi y'ira misozi yegereye mu gihugu cy'u Burundi, hafi y'imisozi yegereye za Ruberizi, hafi y'umuhanda Rutesonari gatanu ndetse na Sanje Runingo, nyuma y'uko uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi baruhakuye ndetse kandi bikaza no kuvamo ihurizo aho umutwe wa 23 wagejeje no kurasa ku ruhande rw'ubutaka bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi kandi bikaza no gutera ingaruka zikomeye cyane ku makimbirane ari hagati y'umutwe wa 23 ndetse kandi uretse no ku ruhande rw'umutwe wa 23 ahubwo amakimbirane yafashe urundi rwego agakura hagati y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Nyangumaze iminsi munamumva yuko uruhande rw'igihugu cy'u Burundi rwo rukomeje kugenda runavuga yuko ngo ruzakora igicoka cyose ngo rukagaba igitero rukababaza bikomeye uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda, ariko ikavuga yuko hagiye habaho icyitwa amanegociation hagati muri leta y'igihugu cy'u Burundi, aho bamwe mu banyepolitike batemeza cyangwa se batishimiye yuko ngo ibi bitero byabaho byakwibasira uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda kuko ngo byagira ingaruka zikomeye ku bihugu byose. Kuko nyamuneka nababwiza ukuri ko byaba ari ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB, byaba ari ku ruhande rw'igisirikare cy'u Rwanda RDF, bose baravuga bati twese twiteguye buri mwanzi uwo ari we wese wakwitegura kuba yavuga ngo agabye igitero cyangwa se ashotoye igihugu cyacu. Kandi igihugu cy'u Burundi cyo bivuga yuko uruhare rukomeye cyane bizeyemo ndetse kandi bizereyemo, biravuga yuko ku ruhande rw'icy'u Burundi impamvu batekereza kuba bakora ibingibi cyangwa kuba bagaba igitero harimo kuba ngo bararashwe n'umutwe wa 23 igihugu cy'u Burundi gishinza kuba ngo umutwe wa 23 ushyigikirwa n'igihugu cy'u Rwanda, kandi ni koko igihugu cy'u Rwanda gishyigikiye 23 mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, cyane ku bitekerezo bitangwa n'abanyepolitike b'igihugu cy'u Rwanda bagaragaza yuko umutwe wa 23 ari umutwe ugaharanira uburenganzira n'ubuzima bw'abaturage batuye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ururimi cy'u Rwanda, ariko ku bufasha bujyanye n'icyitwa ubufasha bwa gisirikare ahangaha na bimenyetso 100% bigaragaza yuko uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda rushyigikira umutwe wa 23 ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, kuko n'ibimenyetso byinshi byagiye bigaragazwa. Imwe mu miryango mpuzamahanga nta kintu yigize ibivugaho, nibuza hagaragazwa yuko abo basirikare b'igihugu cy'u Rwanda bajya gusapotinga uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23 cyangwa se Alliance Fleuve Congo, nk'uko ibi byakomeje kugenda bitangazwa n'ibihugu bitandukanye birimo ibihugu bya muri Afurika n'ibihugu byo mu Burayi byagiye bishinza uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda gushyigikira 23. Ariko noneho ibintu bisa naho byongeye gundisura, ariko noneho ibintu bisa naho byongeye gukomera cyane, ariko noneho ibintu bisa naho byongeye gusubira irudubi nyuma y'amagambo akomeye yatangajwe n'umuvugizi mukuru w'igisirikare cya Congo FARDC Sylvain Ikenge. Ibingibi bisa naho byongeye gutuma uruhande rw'ibibazo ndetse kandi rubi hagati y'uruhande rw'icyama kineza saramwe ndetse kandi n'igisirikare cya Congo FARDC byongera guhindura ndetse kandi bigaragara mu ishusho yihariye itandukanye niyo buri muntu wese yabitekerezagamo cyangwa se yabibonagamo ukwikije buryo ki situation ihagaze. Ibintu bikomeje kuzamba ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ukwikije buryo ki situation ihagaze. Urugamba rwongeye kuba urugamba ndetse kandi urugamba rwongeye kuba urugamba rwakomeye cyane ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo hagati y'icyama cyama 23 ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC. Nk'ubu turi kuvugana imirongo miremire y'abasirikare b'uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23 yagaragaye iva mu misozi yegereye ahitwa za Kabare muri Bukavu. Indi mirongo miremire y'abasirikare igaragara iva ahitwa mu Mosho imanuka ahitwa za Kamanyora. Bikavuga yuko iyi mirongo miremire yafungiwe ahitwa za Kamanyora bishoboka cyane nyuma y'uko ngo uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB ruri kwitegura imirwano idasanzwe ku ruhande rwacyo n'uruhande rw'umutwe wa 23. ngo nuko ngo uruhande rw'umutwe wa 23 bishoboka yuko ari indi misada igiye kwerekezwa muri Uvira, n'ubundi noneho intambara yeruye hagati muri Uvira igahita igaragara mu buryo bwimbitse kandi bugaragarira buri wese ukurikije buryo ki situation ihagaze. Ibintu bikomeje kuzamuretse kandi ibintu bikomeje guhindura isura. Nshuti bavanywe muryango mugari wa kadasohoka bakunzi bacu ndababwiza ukuri ko
ibintu byongeye guhinduka ndetse kandi ibintu byongeye gukomera cyane ukurikije uburyo ki situation ihagaze. Urugamba rwabaye icyitwa Magasa, urugamba rwabaye icyitwa ihurizo ndetse kandi uko umunsi ugenda uzaza undi ku ruhande rw'icyama cyama 23 ndetse kandi no ku ruhande rw'isika cya Congo FARDC bose baritana ba mwana byaba ari ku ruhande rwa FARDC iti turashaka Uvira, byaba ari ku ruhande rwa mama ko yatatu iti ntituzemera yuko Uvira ikotororwa n'uruhande rw'igisika cy'u Burundi cyangwa se FARDC. Nshuti bavanywe mu muryango mugari bakunze bakadasoka, situation ni hatari sana ku ruhande rw'igihugu cya Kongo hagati y'umutwe wa 23 imirwano y'indusane ndetse kandi imirwano yakomeye cyane ukurikije buryo ki situation ihagaze muri rusange. Nshuti bavanywe bakunze bakadasoka muryango mugari giye kwikwa subscribe, like, share, comment aho bigena neza no bitagena neza, maze ubundi amakuru yimbitse kandi yeruye ugegezweho umunsi ku munsi ndetse kandi ni segonda ku segonda muri rusange. Murakoze cyane, subscribe, like, share, comment ni ingenzi, maze ubundi nanjye ngaruka muri studio n'amakuru adasanzwe utasanga handi uretse hano ku murongo wacu mugari urajwe inshinga no kubagezaho amakuru agezweho kandi yizewe.